Rero Mariya Magaderena, Mariya Makakesi, Mariya noneho na Mariya Mabuja, bose barakambaye, birinda umukamuro, birinda umunyariro. Noneho icy'akarusho, uyu mutenge noneho latovre, urumva uyu mutenge wa latovre. Iki gitenge nakigurira umugore wanjye. Ba niba ari ukunda. Ndebera. Niba ukunda iryo bara nyine kigure. Ndebera iryo bara niba ari. Iki gitenge abantu bakita latovre kiva mu Bufaransa, urumva iki ngiki Mariya Magadarena, urumva rwa bukamba rwa buti bose baracyambaye cyane. Kandi iki gitenge urumva gikoze muri supreme, urumva reba kano gakanga noneho aka ngaka, urumva man. Iki gitenge ni sawa ku mudamu. Iyi ni wa jiribabu, urumva iyi ngiyi uyikubita. Kigali ko yabuzera. Boss, ntabwo uzi ko se hariya mu gasekero ibitenge byahindutse. Ngwino nawe ugure poromosiyo. Ngwino, poromosiyo. Ibitenge by'abadamu. Poromosiyo ku kabido. Isaha umuntu noneho yakuze ngo atange kurya isaha. Ririya rikoze noneho ngiye kuzarigirira igore, ngiye kuzasaba kabisa y'abana ndongore rikoze mu mateka yanjye mayanja kabisa. Abona kusaka ukuntu njya mukubita ubusiripurize bwa hato na hato, ubusiripurize bwa hato na hato kugira ngo azagere yemere kabisa, atazagera n'umuntu nawe nanamuyemerewe kabisa uriya mukozi arakazi rimwe ryonyine ahise ananatwita. Nanjye simushya ni imbuzi y'agaca, nimba ari n'imbuzi y'agaca mana yanjye. Promosiyo na kampani wacu. Igitenge ubundi se ndabona ninde uri bukigurera? Naguze igitenge none. Kanga yose kandi. Mabushayi waguze kano gakanga? Waguze kano gakanga? Boss. Ese kano gakanga cyangwa kano gatenge ntabwo wakagurira umugore wawe? Akira rero. Kagatenge rero Mariya Magaderena, Mariya Makakesi, Mariya noneho na Mariya Mabuja, bose barakambaye, birinda umukamuro, birinda umunyariro. Noneho icy'akarusho, uyu mutenge noneho urumva uyu mutenge wa latovre. Iki gitenge nakigurira umugore wanjye. Ba niba ari ukunda. Ndebera. Niba ukunda iryo bara nyine kigure. Ndebera iryo bara niba ari. Iki gitenge abantu bakita latovre kiva mu Bufaransa, urumva iki ngiki Mariya Magadarena, urumva rwa bukamba rwa buti bose baracyambaye cyane. Kandi iki gitenge urumva gikoze muri supreme, urumva reba kano gakanga noneho aka ngaka, urumva man. Igitenge ni sawa ku mudamu. Iyi ni wa jiribabu, urumva iyi ngiyi uyikubita muri Ese ko byose babyiye dodo. Wapi? Iyi ni style nshyashya cyane. Umva reka twumvikane. Reba rata brother, urumva iyi kanga, urumva nubwo isa nabi ariko ntabwo byatuma itajya kugura igitenge. Kwanza vayo hano vayo hano tuvugane igiciro. Nagura igitenge hano. Yego rata uramangaye. Uri kugura isa ngahe? Iki ngiki rero bitewe n'ukuntu kimeze, urabona rero iki gitenge ntabwo njyewe rwose napfa kukigurisha amafaranga make. Ariko abacuruzi namwe ndabazi murahenda. Iki gitenge gihagaze amafaranga angahe? Gihagaze amadolari 0.6.3. 0.6.3 cyangwa ni 666? Wapi, ntabwo ari 666, urumva ni 36, urumva 36 36. Okay, tuve mu magambo kwanza mbwira igiciro nyigure cyangwa se nayakubwiye wana mereza 6.3. Okay, ufite mobile money? Oya. Nkoresha Rwanda Tech. Rwanda Tech? Sasa nashobora kuyakohereza kuri mobile money ugakora. Oya wowe ni kuri Rwanda Tech. Rwanda Tech nayuze. Okay. Iki ngiki kwanza nakiguze. Kuko mbona ubika utaranyishyura banza ushyira amafaranga ndayaguha. Wasanga wicaza aha ngaha n'utwo kamera z'amafaranga 6.3 ye niyo nshaka. Okay. Yes, we. Nimero yawe kwanza. Ya Rwanda Tech 07. 07 02 O rutwe kabisa. Amafaranga kwanza yakugezeho transaction zani igitenye cyangwa ntakigira. Nikanga sura manga wakira. Oya nashakaga igitenge. Ibyo byonyine birahagije. Ufite umugore se? Ufite umugore ku buryo utwara igitenge? Je madamu man. Sawa, nari amahirwe masa. Gusa nyine kizakubaho uzakirengera. Icyo kizambaye cye ku gitenge uri umujura? Si nicyo Rwabugiri yakoreshaga uri guterekera. Nta kibazo mfa kuba ngiye naguze igitenge. Sawa. Sawa bye sha. Ibyangombwa utwaye wakira. Wagaruye iyo nyabingi hano wakira. Abateka mutwe cyane. Sana nyabingi wakira. Mama yumva ko yatinjira. Kuri uyu munsi yatinjira. Kubura nta kintu mubona mwe. Kambe ndyamye. Umunsi yatinje pe. Irungu ryanyishe. Kambe ndyamye. Yatinjira. Mami, we mami. Karame. Mami. Karame. Uyu munsi noneho naje nje. Umva imyaka yose. Imyaka yose wigize. Fora kwanza nakuzaniye iki? Ese nta nubwo ubu nkumbuye, nta nubwo wahaguruka mu nyambiri. Nta nubwo wahaguruka mu nyambire kwera. Yambiri. Mwize biteze. Kibebe. Mane wabaye umukozi none ugiye kuzavamo umugore. Birasekeje wallahi. Inkuru bazansiga ku musozi. Mana yanjye, fora kwanza nakuzaniye iki cyapa. Icara twicara. Mwereke. Fora kwanza nakuzaniye iki? Mwereke. Banza ufombore nakuzaniye iki? Kanyereke wowe ntabwo bananiye. Agapantaro. Agapantaro niko wumva gushaka. Waya. Reba kana nakuzaniye. Wabibonye? Kabisa. Umva wabaye umugore w'imyaka yose. Igihe cyose nabaye nta mugore mfite. Urumvise uyu munsi rero nazanye igitenge kugira ngo n'ikindi gihe ni mu rugo n'iwanyu niyo nagenda bazavuga ati umugore ni uyu. Nzane igitenge. Nta na kimwe mutazagwa. Kureho. Tujyane. Ngice. Umva nanjye mva muri izi minsi wabonye ko nari maze iminsi nta mugore mfite. Ubu tugomba kujya dukwakwanya kabisa ku buryo nanjye natezigera nifuza undi mugore. Wabibonye? Ubu nanjye kuzaza mufata neza. Ubu noneho twajya kuryama. Sibyo? Ubu tujye mu buriri. Tugire mu buriri kabisa. Haguruka rero baby. Mana yanjye. Umva. Tugende kwanza n'inkweto tuzisiga aho ngaho. Umva tuzisige bitubona tutashaka kwambara inkweto. Mana yanjye.